Aleluia. Yesu ashimwe bene data. Turabashuhuje kandi turabaramukije mu izina rya Yesu. Tubakira kuri uyu munsi mwiza cyane, umunsi Imana yaduhaye, umunsi dutangiriraho amasengesho yacu hano muri Omega, amasengesho y'iminsi icumi nk'uko mwabibwiwe, amasengesho yo kwiyiriza. Turagira ngo tubibutse ko muri aya masengesho tuzasengera mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, kandi nk'uko mwabibwiwe turabibutsa yuko buri munsi hazajya habaho inyigisho ishingiye ku gice cyo mu byakozwe n'intumwa. Mu yandi magambo, buri munsi tuzajya dusoma igice kimwe cyo mu byakozwe n'intumwa, tukigishirizwemo kandi tugisengeremo. Bavandimwe bene data, rero murasabwa kwitabira aya masengesho muteguye imitima yanyu, kandi turabasaba yuko mwazajya musoma igice cyagenwe kwigishwaho no gusengerwamo buri munsi mbere yuko muza mu masengesho. Amasengesho muzajya muyatangira ariko mwabanje mwaraye musomye igice kigomba kwigishwamo kugira ngo ibintu bigende neza. Ikindi twabibutsa bene data, nuko inyigisho na gahunda yo gusenga muyigezweho mu buryo bw'ikoranabuhanga, muzayikurikirana kuri YouTube ku munsi wa mbere ubanza n'umunsi ukurikiraho, ariko guhera ku munsi wa gatatu tukaba tuzajya tuza guteranira hano mu rusengero. Muri make nuko bimeze. Ubundi izindi gahunda tuzajya tugenda tuzibagezaho uko tuzajya tugenda duhura. Ibi ni ibihe rero byiza cyane, ni ibihe Imana idufunguriye kugira ngo tubashe kubibamo. Uyu ni umunsi wa mbere ku itariki ya kane z'ukwezi kwa cumi. Ni umunsi wa mbere ubanjirije iyo minsi icumi y'amasengesho. Mwene data, nkaba nkwifurije kugira ngo aya masengesho uyabemo neza. Nkwifurije kwirinda ibikurangaza, nkwifurije gufata umwanya uhagije kugira ngo usabane n'Imana muri aya masengesho, kubera ko ntabwo ari kubw'ubusa Imana yashyizeho, hari icyo Imana ishaka gukora mu buzima bwawe. Reka Kristo ubwo azaza kutugenderera azasanga uri mu mwanya ukwiriye. Reka dutangire dusenga, dutangira aya masengesho, dufatanye nge nawe dusenge, tujye imbere y'Imana, tubwire Imana izibane natwe muri aya masengesho. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yesu ni Alpha na Omega. Uyu munsi ni Alpha ya masengesho. Turasenga kugira ngo Alpha na Omega azabane natwe, atangirane natwe aya masengesho, kandi tuzasozanye icyo yagambiriye gukora mu buzima bwacu gikoretse. Reka dusenge Imana. Mwami Mana yacu, turagushima muri aka kanya. Turagushima kubera ko uri Imana itangira kandi ikanasoza. Turagushima kubera ko uri Imana ituzi, imenya n'ibyo dukeneye. Ijambo ryawe riratubwira ngo na mbere y'uko tubumbura kanwa tugira icyo tugusaba, ngo icyo dukeneye uba wakibonye kandi ukakiduha. Ariko mwami ukongera ukatubwira ngo dusabe tuzahabwa. Niyo mpamvu mwami Imana dutinyutse kubumbura kanwa kugira ngo dusabe ibyo tuzi ko dukeneye biri mu mitima yacu, ariko wowe ukaduha ibirenze ibyo twagusabye. Tuje imbere yawe mu ntangiriro y'amasengesho tukwiyereka. Ndakwiyereka mwami Imana, ndakwereka ubwoko bwawe mwami Imana buhagurukiye kugira ngo bugendane nawe muri aya masengesho. Turagusaba kugira ngo mwami, ubwo duhagurutse, ubwo dutambutse, ubwo tuzamutse ku musozi w'aya masengesho, Mose yaravuze ati tutari kumwe nawe ntaho twajye. Natwe mwami Imana turashaka kugendana nawe. Gendana na buri wese. Imbaraga buri wese ni wowe uzitanga mwami Imana. Kuraho mwami Imana inzitizi zishobora kubuza abana bawe kwinjira muri aya masengesho uko bikwiye. Mwami, kuraho ubwoba bukunda gutera abakristo bwo gutinya kwiyiriza ubusa. Kandi mwami, iyo twiyirije ubusa, uyu mubiri tuba tuwuciye intege kugira ngo tubashe gusabana nawe nta kiturangaza. Mwami Imana,
tukweretse ibizakoreka byose tukweretse mwami imana inyigisho zizatambuka tukweretse amasengesho azasengwa tukweretse abaririmbyi bazaririmba tukweretse abakristo bazahaguruka mwami imana bakajya kuri uyu musozi mwami ukoko kwawe kwiza kubohora gukiza kuzabarambukire urakoze kubana natwe urakoze gukomezanya natwe kandi urakoze kuzasozanya natwe mwamushimwe icyubahiro n'ikuzo niwe tubihaye mu izina rya Yesu bavandimwe turacyakomeza n'ubundi gusenga tugiye kuramya Imana mu ndirimbo ahuri waba uri mu rugo n'ahandi hose waba uri ujyane n'indirimbo mutima wawe uzamuke ijwi ryawe rizamuke uramye Imana uyiyereka kugira ngo itangirane nawe aya masengesho umwami Yesu abaho umugisha kugira ngo dusenga mbibutse ko iyi tariki ya kane ni tariki iri prophetique ni tariki ifite ikintu ivuga ndabikubwira kugira ngo ngukangure ujye muri iyi gahunda y'amasengesho uzi yuko hari ikintu Imana ishaka gukora muribuka dutangira uyu mwaka ku itariki ya 31 ya itariki ya mbere z'ukwa mbere ngira ngo hari kuwa gatanu cyangwa kuwa kane ariko ndagira ngo mbabwire kuwa mbere ubanza w'umwaka uyu mwaka turangiza uyu wa mbere twatangiriyeho nawo hari ku itariki ya kane wa mbere w'umwaka hari ku itariki ya kane ndagira ngo mbabwire ku itariki ari tariki iri prophetique none uyu munsi Imana idushyize mu masengesho nanone ni ku itariki ya kane kandi ni kuwa mbere uyu mwaka Imana yadushyize ku mutima kugira ngo tuyishake mu buryo budasanzwe tuyishakishe mu buryo budasanzwe ngo nayo izatugenderere hari kuwa mbere ku itariki ya kane none uyu munsi ni kuwa mbere ku itariki ya kane Imana idusubije mu masengesho mwene data
impamvu mbikubwiye no kugira ngo niba Imana n'Imana igitanga amahirwe ya kabiri niba kuva ku itariki ya mbere cyangwa kuva ku itariki ya kane y'umwaka ukabugeze mu kwezi kwa 10 kwa 10 uyu mwaka yenda wararangaye yenda utarashakishije Imana uko bikwiye yenda hari cyemezo ugomba gufata ariko ukaba utaragifashe Imana itanze amahirwe ya kabiri mwene data itanze amahirwe ya kabiri no kuvuga ngo nawe nutangira uyu munsi ugatangira kimwe nuko watangiye ku itariki ya mbere cyangwa ya kane z'ukwa mbere yatangiye murasoza kimwe kuko Imana ishaka yashaka ko dusoza uyu mwaka neza kandi katugirira neza ndagukanguriya rero kugira ngo udakomeza kuba muri ibyo bitotsi udakomeza muri uko kunyagwa no kwibwa no kujijwa Imana itanze amahirwe ya kabiri amahirwe yatanze ku itariki ya kane z'ukwa mbere ari kuwa mbere yongeye kuyatanga uyu munsi ku itariki ya kane z'ukwa 12 kwa 10 ari kuwa mbere nanone twinjira muri aya masengesho rero ntari rarenga Imana iguhaye amahirwe yo gutangira tugiye kujya imbere y'Imana tujye kubanza gusengera icyo kintu tubwire Imana idukangure itwereke mu by'ukuri kishaka kubera ko ntabwo buri gihe amasengesho ntabwo aza by'akamenyero ngo itariki irageze amasengesho agiyeho itariki irageze amasengesho agiyeho Imana ishyiraho amasengesho ishaka kugenderera ubwoko bwayo reka rero dusenge Imana tubwire Imana uti Imana muri iki kintu muri gahunda y'amasengesho ushyizemo itorero ryacu mishurira umunsi ku wundi icyo ushaka kugira ngo nkigenderemo kubera ko aya mezi 10 ashize cyangwa 9 ashize niba hari icyo watakaje cyangwa baranatakaje byose birashoboka yuko utanakangutse mu aya mezi 3 cyangwa muri iyi mezi 10 ushobora nanone guhusha ikingenzi Imana yateganyije tugiye gusenga tubwire Imana uti Imana umunsi ku wundi muri iyi mezi 10 ujye umishurira uko ushaka kongenda ujye umishurira icyo ushaka kongenderamo kugira ngo nkigenderemo niba nanatakaje amezi 9 no gutakaza iminsi 10 kuko iyi minsi 10 ishobora kubihatse umwaka wose nibyo nakagombye kugira mu mwaka wose niba naratakaje sinongere gutakaza reka tuzamura amajwi dusenge mu izina rya Yesu mwami Imana yacu mana nziza igira neza turagushima kandi imitima yacu iranezerewe kubw'uyu mwanya no kuri ibi bihe mwami Imana uri Imana y'ibihe ukaba ni Imana y'ibiberamo byose uteganya ibihe ugateganya n'ibiberamo uteganya ibihe ugateganya na gahunda z'ibigomba kuberamo mwami Imana turagushima ko washyizeho uyu munsi turagushima ko washyizeho mwami Imana iyi minsi 10 mwami turagushima kubera yuko unaduhishurira tugasobanukirwa ntabwo ari kubwusa uyu munsi turi ku itariki ya kane ari kuwa mbere twaratangiye umwaka ku itariki ya kane nanone y'ukwa mbere hari kuwa mbere urongeye usubijemo amateka kugira ngo mwami Imana twisubiremo turebe aho twabyishe aho twarangaye mwami uduhaye amahirwe ya kabiri mwami turakwinginze muri aka kanya dushurire byimbitse iyi minsi 10 uduhaye mwami utubwire icyo ushaka kuri buri wese icyo ushaka kuri umwe si icyo ushaka ku wundi ariko mwami ndakwinginze kugira ngo buri wese umuhishurire bijyanye n'inyota afite bijyanye n'ikibazo afite bijyanye n'icyo wifuza kumugirira mwami Imana ntabwo dushaka gucikwa ntabwo dushaka kunyagwa ntabwo dushaka kwibwa n'izi gahunda washyizeho umunsi ku wundi amasaha yose mwami Imana agize umunsi umwe muri iyi minsi 10 amasegonda buri kintu cyose mwami iyi minsi 10 turayifashe tuyifashe mbiri tuyifashe ubutware mwami Imana kugira ngo imbaraga zawe zonyine abari zizakorera mu buzima bwacu mwami Imana turategeka nkuko mwami Imana wabitubwiye ko waduhaye ububasha waduhaye ububasha uduha ubutware uduhaje ukanagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga zose z'umwijima ngo kandi nacyo bizadutwara iyi minsi 10 natwe mwami Imana dufashe ubutware kugira ngo mwami tuburizemo icyaturangaza icyo ari cyo cyose twigizeyo icyadushyira kure y'amasengesho cyose twigizeyo icyadutera kwibwa cyose twigizeyo icyadutwara umwanya cyose kugira ngo mwami umubiri umwuka n'ubugingo byose biteranire kuri iyi gahunda y'amasengesho kugira ngo icyo wagambiriye gukora mwami Imana gikoreke mwami ndakwinginze uri Imana ivuga
uri Imana ivuga rimwe, uri Imana ivuga kabiri, uri Imana ivuga mu nzozi, uri Imana ivuga ikoresheje abahanuzi, uri Imana ivuga ikoresheje nature, uri Imana ivuga uburyo bwose ukushaka. Mwami turakwinginze vuga, vugisha imitima yacu mwami Imana, vugisha imitima yacu. Ese mwami buri saha turayitwaramo gute? Buri munota turayitwaramo gute? Mwami umunsi turayitwaramo gute? Iyi minsi 10 turayitwaramo gute? Mwami hari Satani utwiba akaduteza kutamenya gusoma ibyanditswe no kudakunda ibyanditswe. Mwami duhawe amabwiriza, duhawe inshingano, utweretse yuko dukwiye gusoma ibyanditswe, tugasomwa ibyakozwe n'intumwa buri gice buri munsi. Mwami Imana turakwinginze, mwami Imana duteremiye inyota yo gukunda gusoma ibyanditswe, yo gukunda gusoma ijambo ryawe, kugira ngo mwami nituza guterana tugiye kumva ijambo, tuje gusenga, tujye tuza turi abantu bateguye. Urakoze mwami Imana ibyo byose ubikoze, urakoze kubanye natwe, urakoze kuri ikudamvwa. Turakwinginze mwami Imana ikudamvwa uyiherekeze, uyiherekeze, uyambike imbaraga za ngombwa mwami Imana nka Alpha, kugira ngo mwami tuzagere ku iherezo mwami Imana duhagaze neza. Urakoze, icyubahiro n'ikuzo mwami Imana niwe tubihaye mu izina rikomeye rya Yesu. Amen, amen, amen. Bene data turacyashima Imana, turacyasenga kandi turasenze dusaba Imana kugira ngo itangirane natwe. Ni Imana itangira ubu kudamvwa yatanzwe, twatangiye twinjiye muri gahunda, twigijeyo ibintu byose bishobora kutubuza kwinjira muri gahunda y'amasengesho, twigijeyo ubwoba, twigijeyo ibihe bitari ngombwa, twigijeyo Satani n'ibye byose. Ejo twumve ku cyumweru Imana yatwigishije ku mwuka wera ibi bintu n'ay'amasengesho, ntabwo dushobora kuyinjiramo, ntabwo dushobora gusenga tutari kumwe na mwuka wera. Ku ijambo ry'Imana iratubwira ngo ntabwo tuzi gusenga, rega burya ngo ntabwo tuzi gusenga, ntabwo tuzi ibyo dukeneye, ariko turasenga. Ariko ibikwiriye, ibikwiriye mwuka wera uri muri twebwe ni ubifata akabishyira muri gahunda, akajya kutwingingira imbere ya Data n'iminihiro itumvikana. Aka kanya rero twabwiwe imbaraga z'umwuka wera, twabwiwe mwuka wera icyo ari cyo muri twebwe. Kuba twarakijijwe dufite mwuka wera, kashe ya mwuka wera, ariko ibyaha twakoze bigenda bitsikamira, bitwikira, bibabaza mwuka wera. Tujye kujya imbere y'Imana dutangira aya masengesho. Iyi kashe mwuka wera turimo wandujwe n'ibyaha byacu, tujye kujya imbere y'Imana dusaba Imana imbabazi, twihane, twihane ibyaha byacu, kugira ngo mwuka wera atamuruke akore mu mbaraga muri iki gihe cy'aya masengesho. Aho uri mwene Data ndakwinginze, isuzume mu mutima wawe, isuzume mu mutima wawe. Dawidi niwe wabwiraga Imana, aravuga ngo Mana ngo ngicecetse nahuraga na kaga, ngo ariko nakwaturiye ibyaha byanjye, ngo sinigeze mpisha gukiranirwa kwanjye, ngo nawe unkuraho urubanza rw'icyaha. Tugiye gusaba kugira ngo Imana idukureho urubanza rw'icyaha, twinjire muri aya masengesho nta rubanza rw'icyaha dufite, kugira ngo mwuka wera akorere mu mbaraga. Aho uri zamura ijwi ryawe utangire cya cyaha wumvuzi kikuzitira, ucyaturi imbere y'Imana, Imana ikubabarire. Mwami Imana yacu turi imbere yawe, ijambo ryawe ritubwira yuko waduhaye mwuka wera nk'ikimenyetso, nk'akashe, ni seal waduteyeho. Mwami ntawajya arahari ariko tumwanduza, tumutsikamira, tumutwikiriza ibyaha byacu, bigatuma adakora uko akwiye gukora mu buzima bwacu. Tuje imbere yawe rero dutangira aya masengesho. Mwami Imana uri Imana yera, uri Imana yera, uri Imana yera gatatu, isi n'ijuru byuzuye ikuzo ryawe. Natwe tukwegera udusaba ko twera, kandi nta wundi utweza, ni wowe utweza, utwezesha ijambo, utwezesha amaraso yawe, utwezeza uko ushaka. Mwami tuje imbere yawe tukuzanye ibyaha byacu, tuzanye ibyaha byacu nk'itorero, tuzanye ibyaha byacu nk'umuntu ku giti cye. Mwami Imana turabikuzaniye, ni wowe ubizi, bimwe turabizi mwami Imana, ubusambanyi, ubujura, ukubeshya, mwami Imana urabizi byinshi, ari byo tuba twibuka n'ibyo tutibuka. Ibiganza byacu mwami, ijambo ryawe ratubwira ngo muzazamura ibiganza byanyu mbima amaso, kubera ko ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Mwami tukweretse amaraso yuzuye mu biganza byacu, tukweretse mwami Imana uburiganya buri mu biganza byacu, tukweretse mwami Imana ikibi cyose cyatubera inkomyi yo kwinjira muri aya masengesho. Mana tubabarire, babarira mwami Imana, babarira muri Mukristo wa Omega, babarira buri Mukristo uzitabira aya masengesho niyo aba atari uwo muri Omega. Mwami Imana ashaka kugubwa neza nawe muri aya masengesho, babarira abakozi bawe mwami Imana hano muri Omega, babarira abashumba, babarira buri wese mwami Imana. Itorero ryacu rikureho umugayo, urikureho icyaha, urikureho urubanza rw'icyaha. Turinde urubanza rw'icyaha mwami, turinde urubanza rw'icyaha mwami wanjye.
tundi urubanza rw'icyaha imitima yacu kumeneka ikubwire ikugaragarize mwami imana ubururu mu mitima yacu kugira ngo ukomeze utugirire neza mwami urakoze kutubabariye urakoze kutugirire neza icyubahiro n'ikuzo mwami imana niwe tubihaye mu izina rya Yesu amen bene data mbere yuko twumva ijambo ry'imana tujye gusengera ikindi kintu kimwe hanyuma twakire ijambo ry'Imana. Ikintu tugiye gusengera none kiracyari n'ubundi mu ijambo Imana yatwigishije rijyanye ku mwuka wera. Bene data, ibintu dusabwa byose kugendera mu murongo Imana ishaka. Yewe no gukurikira aya masengesho, no kujya muri aya masengesho. Bene data, uzi yuko ukoresheje imbaraga zawe bidashoboka ubundi? Ntabwo bishoboka. Ko hari akazi, hari umuryango, hari ibintu byinshi byinshi bidukurura ushobora kureba ukavuga uti ntabwo bishoboka. Ariko imbaraga za mwuka wera muri twebwe zidushoboza ibidashoboka. Tugiye guhamagara imbaraga za mwuka wera kugira ngo zikoreshe ububasha bwazo, zikoreshe imbaraga kugira ngo ibidashoboka bishoboke. Icyo nicyo ugiye gusengera muri aka kanya, usabe mwuka wera kugira ngo muri wowe, mu buzima bwawe, muri gahunda zawe, muri aya masengesho, ibidashoboka ubundi, ibidashobokera abana babana imbere y'Imana na mwuka wera bishoboke. Tujye gusaba kuzuzwa mwuka wera. Kuzuzwa mwuka wera twabonye ko atari gutitira, kuzuzwa mwuka wera twabonye ko atari kwitura hasi, kuzuzwa mwuka wera ni ukwera imbuto za mwuka wera, ni ukwera imbuto zikagaragara, zikagaragara ni ukumvira, ni ukuba mu masengesho, ni ukuba imbere y'Imana. Uko niko kuzuzwa mwuka wera. Tujye gusaba imbaraga za mwuka wera kugira ngo zitwuzuze muri iki gihe cy'iminsi icumi no mu gihe kizaza guhera uyu munsi kugera igihe Yesu Kristo azagarukira. Duhorane na mwuka wera. Izo mbaraga twabonye muri Zekariya, izo mbaraga zimanukire mu buzima bwacu. Zamura ijwi ryawe ahuri kugira ngo aha hantu iyo ugiye gutangira, ugiye kwirukanka burya ntabwo utangira gahoro, utangira n'imbaraga. Rero tukwiye gutangirana imbaraga za mwuka wera no muri aya masengesho. Mwami Imana yacu, turagushima kubera kuri Imana itugabira, utugabira mwami Imana ibikwiriye. Wowe watubwiye ngo turi ababyeyi babi tukamenya guha abana bacu ibyiza, ukavuga ngo hacura iki kuri twebwe kubasaba mwuka wera, bishoboka bite kutamuduha? Rero mwami Imana turatuye, turasabye, itorero riratuye, rirasabye, turasaba kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zitumanukire. Imbaraga z'umwuka wera zimanukire mu ijambo, imbaraga z'umwuka wera zimanukire mu mitima yacu, imbaraga z'umwuka wera zimanukire muri aya masengesho, imbaraga z'umwuka wera zimanukire mu ngo zacu, imbaraga z'umwuka wera zimanukire ku kazi dukora, imbaraga z'umwuka wera zimanukire muri karitsiye dutuyemo, imbaraga z'umwuka wera zimanuke kugira ngo ziheshe Yesu icyubahiro muri aya masengesho y'iminsi icumi, kugira ngo mwami Imana n'uwo Satani yateganyije kwiba, n'uwo Satani yateganyije kuriganya no kuzubaza, mwami Imana ibyo byose biveho, ahubwo icyubahiro cyawe kigaragazwe mu mbaraga z'umwuka wera. Mwuka wera ngwino utwuzure, mwuka wera manuka, mwuka wera ngwino, mwuka wera sesuruka, mwuka wera ngwino utange imbaraga zo kwiyiriza, mwuka wera ngwino utange ubwenge bw'igikwiye gukorwa muri iki gihe. Mwuka wera ni wowe wenyine ushobora kuduha ubwenge, ngwino uduha ubwenge, ngwino uduha imbaraga, ngwino uduha gushobora. Mwuka wera turakwakiriye, icyubahiro n'ikuzo niwe tubihaye mu izina rikomeye rya Yesu. Amen, amen. Tugeze mu mwanya mwiza rero wo kwakira ijambo ry'Imana. Reka twakire umushumba aze atugezeho ijambo. Yesu ashimwe. Papa Musoni arakoze kudusengesha, arakoze gutegura imitima yacu kubw'ibihe byiza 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 cyane tugiye kwinjiramo. Ndahamya neza ko uzamenya Imana kurushaho, uzumva Imana, uzanezererwa Imana, kuko ni wo murimo wa mwuka wera. Ni ukuguhishurira Kristo kurushaho, kuguhishurira imirimo y'Imana kurushaho, kuguhishurira uri we mu Mana kurushaho, kukubwira ibiri imbere zawe Imana nibishima, kuguha uburyo bwo gusenga kwagutse, kukubatiza mu mwuka wera, kukwagurira imbuto z'umwuka wera, kuguha kwera imbuto kurenza uko byari bisanzwe, ndetse utirengagije n'uko wahabwa impano zawe zigahishuka. Mwuka wera yibitseho byinshi cyane, kandi ntabwo ari ubwiko kuri wowe, ntabwo ari ibintu strange kuri wowe, nawe ni isezerano nk'uko Papa Musoni amaze kudusengera. Nejejwe rero no kuba tugiye kuganira. Mwibuke
bakundwa uburyo Imana yatuyoboye uyu mwaka muri Omega Church gusenga gukora amasengesho sinzi niba mwarabibonye ariko tuyoborwa mu buryo bubiri habamo Bible study yoroshye itimbitse cyane ariko twiga Bibiliya dusoma chapitre par chapitre biba biguhaye no kumenya icyo Imana ivuga hanyuma hakabamo no gusenga n'ubuntu butangaje nange ntabwo ibi bintu nari mbizi niba nakera narigeze kubikora ariko n'ubuntu butangaje twagiriwe bwo gusoma ijambo ry'Imana kuri sengeramo kuri ijurirwamo hagataho n'Imana ikagukoraho ibyo yashakaga ibi ni bihe byo kugendererwa turi ku gice cya mbere rero cya ibyakozwe n'intumwa ndagira ngo nkubwire igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa Acts cyangwa se Acte des Apôtres ibyakozwe n'intumwa nawe urabyumva harimo ijambo action ibikorwa ibyakozwe ni igitabo cy'ibyakozwe nyine nakazi ni imirimo ntabwo ari ijambo gusa ni igitabo kigiye kuguhishurira ibyo Yesu yavuze nibyo yigishije ukuntu biri mu bikorwa haleluya ukuntu bije noneho mu bikorwa ukuntu ubuzima bwabyo aho uri mbabari ruvuga uti wow ngiye mu buzima bw'ibyo nize Imana igiye ko mu buzima bw'ibyo njya niga Imana igiye gushyira hanze ubuzima bw'ibyo nizeye ndakwifuriza guhama kwishimira gukomera ku byo wizeye ndetse n'ibindi Imana igiye kuguhishurira ariko ubuzima bugiye kuza ndasenga mu izina rya Yesu ngo muri Omega Church nawe udukunda washimye kugendana natwe mu masengesho ubuzima bwa Kristo ubuzima bw'imirimo ya Kristo ubuzima bw'ubukristo butangire bu flowing muri wowe abantu babubone Yesu ashimwe ahabwe icyubahiro cyinshi cyane ijambo rero dutangiriraho ibyakozwe n'intumwa nyine igice cya mbere uyu munsi n'igice cya mbere nkuko mubizi mwanabitegujwe nzajya mbazanira ijambo ariko namwe mwasomye nzajya ndivuga uko umwuka nyobora ariko nawe warangije gusoma ubu nkubejo nzasanga wasomye igice cya kabiri Yesu aguha umugisha igice cya mbere rero ntabwo nsoma byinshi ariko ndayoborwa gusoma igice cya mbere umurongo wa gatatu ndageza ku murongo w'icyenda reka nsome mu izina rya Yesu amaze kubabazwa ababonekera ari muzima uwo ni Yesu atanga ibimenyetso byinshi aguma kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana nuko abateraniriza hamwe cakarongo iyi instruction abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu ati byumve arabateranya arabategeka ahubwo murindire ibyo data yasezeranije ibyo nababwiye nanjye yuko Yohani kubera ko Yohani yababatirishije amazi ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera nuko bamaze guterana baramubaza bati ubwo urumva bashyize hamwe mbese mwami iki nicyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisirayeli arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye ni ubutware bwe wenyine icyo kora icy'ingenzi igikomeye focus yanyu igikwiye ubu dore ni iki ngiki icyakora muzahabwa imbaraga mumenye ko mugiye guhabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi bizabamarira iki muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi amaze kuvuga atyo azamurwa bakimureba igicu kiramubakingiriza mana data ngushimiye kubwa ijambo ryawe mane ijambo ryawe ni ubuzima ijambo ryawe ni ubwenge ijambo ryawe rirahembura ijambo ryawe rihishemo ukuri kwa buri muntu wese unkurikiye ngaho rero mwami nguhaye ikaze mwuka wera ni mu bihe byawe natwe mbese ngwino wivugire icyubahiro kibi cya Yesu amen niki rero tumaze kumva ibyakozwe n'intumwa nababwiye ngo ni imirimo nyine ni ibyakozwe ni imirimo ya Yesu en action igaragara neza cyane cyanditswe nande na Luka Luka nubundi muganga yanditse ubutumwa bwiza bwa Luka ariko hano arakomeje yandikiraga nde umuntu witwa Gatheofilo
aramubwira ati cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose urumva aravuga ikindi gitabo yanditse ariko noneho arakomeje Yesu ashimwe cyane ibyo bimenye cyanditswe na Luka ariko noneho arakomeje aravuga ati ubwa mbere navuze ubu noneho mvuze ibingire ati Yesu yarababajwe arapfarazuka abonekera abantu agumya kubabonekera iminsi 40 ikintu nshaka ko wumva musomye Yesu ababonekera araza aravuga wibuke ruka ariho aratubwira twebwe abasohowemo nibi bihe aranditse aratubwira twebwe Yesu yarazutse nibyo nimpamo arabonekera abantu iki gihe rero kuri aba bagendanye nawe ngo abateraniriza hamwe haleluya abashyira hano hamwe arangije kubashyira hamwe abaha iri tegeko mugume hamwe mbahe ibyasezeranijwe ibyo data yavuze nange nigeze kubibabwira kandi koko yari yarababwiye ko umwuka wera zaza ati rero bya bintu igihe cyabyo kirageze mwene data sinzi niba ubyumva mu buzima bwawe hari igihe uhabwa isezerano ukaryemera ukaryakira ariko burya rifite igihe cyandikiwe haba kuki yarabivuze ati byanditswe ibyahishuwe ibyavuzwe bifite igihe byategekewe hano rero bya bintu byari byaravuzwe by'umwuka wera byari bigiye gusohora Yesu abasubirira ati rero cyagiye cyageze birasaba iki nimwishyire hamwe nimube hamwe mugende mube hamwe he i Yerusalemu ndagira ngo nkubwire isezerano ryose iby'Imana yakuvuzeho bifite ahantu biririye n'ahantu haleluya bihambiriye kuhantu hari ibintu bizasohorera i Kigali hari ibintu bizasohorera uri Burayi hari ibintu bizasohorera i Nyagatare hari ibintu bizasohorera i Rubavu hari ibintu bizasohora uri Huye sinzi ariko ibintu Imana yakubwiye hari bizasohora wicaye mu rusengero hari bizasohora wicaye iwanyu hari bizasohora bihambiranye n'ahantu ariko bizwi nande n'Imana Yesu arabahishuriye ati hari ikintu kimwe nzi isezerano ni Yerusalemu kandi mumeze mute muri hamwe ndagira ngo mbabwire kuba hamwe ntabwo kwari kuba hamwe fizikama gusa nituza kwigira imbere tuzabona ukuntu aba bantu babaye hamwe mu mwuka umwe no mu mwanya umwe Yesu ahabwa icyubahiro ndasenga ngo usengera nisengera umutima wawe kujaragira ube hamwe mu mwanya umwe umutima wawe we kujaragira ube hamwe utegereze ibyo wasezeranijwe ijuru nini kubona ribona uvuga uti ntegereje imbaraga za mwuka wera mu mwanya umwe bivuga iki ndahishurirwa ngo umwanya umwe ni ibintu bigaragara kuri Maria na Marita urabizi bose babonaga Yesu bari bategereje Yesu baramukundaga ariko ntibari bamutegereje kimwe Maria we yari agicuraganye mu bintu Marita aza kubirenge kumva icyo umwami amuzaniye nibyo avuga Maria yari yaramenye ko mu kanwa k'umwami ibituruka ari byo bugingo yari yaramenye ko mu kanwa k'umwami ariho hava ubuzima Yesu uhabwa icyubahiro noneho ahitamo mugabane mwiza atazamburwa Yesu arabihamye Marita ndabibona urajagaraye urakorera urugo rwawe urakorera abashyitsi bawe urakorera abana bawe Marita we uriho urakorera abashyitsi bagiye kuzi wawe Marita we uriho urakora n'ubu nkubajije wavuga ngo none se ndorere gukora none se ndorere kujya mu murima none se ndorere ibi ngibi abana banjye baza baho bate urugo rwanjye none se ndorere inama kandi koko hari ibintu utabona ushyira kukurakora ariko umutima wawe nuwe mu mwanya umwe umutima wawe nutegereje icyo umwami aza kukubwira umutima wawe we kurangara iryo niryo banga ryo gutegereza naho ubundi ushobora gutelefona ushobora kugira ibintu bigusaba kuvuga ushobora kugira ibintu bidafite n'undi uza kubikora ariko ba mu mwanya umwe wijagarara wiba mu bintu hari terme y'ubivuga ngo zagarazagara ba mu mwanya umwe nshuti tireho muwe mu mwanya umwe icyo ugisurinye ndagusengera nisengera ba mu mwanya umwe umutima ube hamwe uvuga uti mwami ibiba bibe intoki zanjye zikora ibirenge bijya ku kazi ko ntakonje mfite ariko niba unashoboye kwifata wowe wayifata igishobo kugikore ariko umutima wawe ube hamwe urumva rero arabibabwiye arangije arababwira ati nuko nguko bizagenda ati kujya mu minsi mike mubatizwe Yohana yababatirishije iki umubatizo wa Yohana amazi wari umubatizo wo kwihana ibyaha bivuga iki nshuti ntimugire ngo iyo mibatizo yombi twebwe iratandukanye
muzi uko twebwe ubu amazi menshi tunayinjiramo twarangije gukizwa wari wabyibaza uyu munsi twebwe mu bihe byacu ntabwo umubatizo wo kwihana uza nyuma amazi aza guhamya ibyo twarangije kwemera Yesu n'ikimenyetso cy'umwuka wera kimwe dusoma mu Efeso 1:13-14 yasir cya kimenyetso yakashe dushyirwaho na mwuka wera umwe waduhaye gukizwa uwo atuma twihana atwemeza ko turi abanyabyaha Yesu Kristo tukamukingurira umutima akaza Yesu za ntabwo ari Yesu cyambaye umubiri twebwe Yesu duhamagara ni Yesu wahawe ubwiza ni Yesu warangije kwicara iburyo bwa data uwaza muri twe niyo mpamvu twebwe iyo duhamagaye Yesu umubatizo w'umwuka nuwo kwihana ibyaha bishobora kugendera hamwe amazi twebwe tubatizwa mu nyuma nayo guhamya ariko aba bantu bo bari barabatijwe kwihana bo babanje kwihana bagendana na Yesu umubatizo baza ari umwe niyo mpamvu Yesu yababwiraga ati hari ibindi bintu mugiye kubona niyo mpamvu Yesu yabwiye Mariya agiye kumva abona imvira arangaye noneho abona umugabo umubonekera wambaye imyenda yera Mariya aza kumenya ko ari Yesu murabizarira Yesu amubonekeye aravuga ati Mariya aza kumenya ko ari Mesiya ati Rabuni mbese ni wowe Yesu amubwira iki ati Mariya winkora reka mbanzije kwa data kuko sindahabwa ubwiza winkora ahubwo genda ubwire bene data twebwe uyu munsi Yesu Kristo twakira ni mwibaze yuko ari umwuka wera udushoboza no kumenya ko turi abanyabyaha umwuka wera tukamuhabwaho ikimenyetso bariya rero yarababwiye ati kugeza ubu mubatizo muzi nu ibyo muriro ibyuko njyewe nagiye kwa data ngahabwa ibyasezeranywe nanjye nkabibacunshumuriraho ntibiraba atari ko harageze icyampa ngo usobanukirwe mu izina rya Yesu noneho rero umwuka wera aba aramubabwiye reka rero wiyumvire icyo mbakundira bariya abantu murazi bene data iyo nsoma ijambo ry'Imana ndaryoherwa uziko nkunda ukuntu bari sincere bari abantu bagendanye na Yesu ni mubyibaze bamubona ko ari imirimo n'ibitangaza bamubona ari igitangaza n'ukuri barabyibonera ariko iyo utangiye mu byakozwe nyine muri iki gice cya mbere Yesu ngo yabategekesheje yabayoresheje umwuka wera mwibaze baratinyuka baramubwira bati ese ubu ni iki gihuje kongera kuvugurura ibintu kugaruriramo ubwami mu Bisirayeli urumva vraiment bari barize ibintu niko babitekereza natwe uyu munsi iyo turi imbere y'Imana ntitugakora imibare ngo dushake ibintu byo kuvuga ngo urabizi ngo mvuze ibi Yesu yanseka nzanye birekada ariko icyiza mbakundira bavugaga ibintu uko bimeze uyu munsi twe biradufasha n'abantu bagendanye na Yesu ariko baraho kandi ariyo amasezerano bari barayahawe ariko ntacyo bumva kuko ntibarahabwa gusobanukirwa haleluya hari ibintu byinshi bariyo abantu batajyaga bumva nta mwuka wera wabaturagamo cyangwa ngo ubisobanukirwe uzi ko Yesu yajyaga batiza ngo nuko afungura ubwenge bwabo ngo enfin qu'ils comprennent les écritures yajyaga bafasha hato na hato kugira ngo bumve iby'ijambo ry'Imana bumve ijambo ry'Imana ntabwo umwuka yabaturagamo bariyo umwuka yari ataraza gutura muri bo urumva rero ibintu byose nabo babyumvishaga ubwenge barabaza bigiriye mu kugarura ubwami Yesu arababwira atari kubwo nkubwo ibyo mubijemo mute koko kenshi yarabacyahaga namwe murabizi hashya si nkubwo ibyo bintu mubijemo muti arangije arababwira ati icyakora aho kumbaze ririya jambo icyakora rirahinyuza ibibanje rirashaka kuvuga ngo aho kujya muri ibyo aho kwibaza ibyo bintu mumbaza ni ibya data hari ibintu yafikishije mu gihe cye hari ibintu ntafite icyo nakoraho hari ibintu bitabareba pour le moment ticyo kora dore ibibareba haleluya ikintu kikureba nawe icyo kora nziko mugende mugume hariya imbaraga zizaza ndagiye ningerayo ndabacunshumuraho ndaboherereza ariko twebwe aho tuvugira yagezeyo aho tuvugira hahashize imyaka 2000 na yagezeyo ati nimara kugerayo nange ndahabwa
nimara guhabwa ndaboherereza ibyo data yavuze ndamuboherereza hati zombaraga niziza sasa hari ibintu byabananiye mwiboke Petero wari umaze kumwihakana kereko juru byari bye pe hati ibintu byabananiye bya bintu najyaga mbabwira ngo ndacyafite byinshi byo kubabwira erega mba mfite byinshi byo kubigisha ariko muri mwe nta kantu ko kubyihanganira ijambo kubyihanganira niko muri Yohana abyita mu Kinyarwanda ariko mu Gifaransa baravuga ngo ntabwo mushobora kubisupporta ntabwo mufite imbaraga zibyumva nta hantu mufite mwabiseseka kuko ubibashoboza nta uhari ubibashoboza ntariyo nta uhari hati rero nimumara kwakira izo mbaraga kuki mugiye kuzihabwa muzaba bahamya sasa muzahinduka bahamya muzashobora kuvuga muzashobora kumpagararira mu muriro muzashobora kumpagararira bariho babatoteza muzashobora kumpagararira bariho babagisha impaka muzafungura umunwa muzabasha guhagara murabizi mu masomo ya Bibiliya hari ibintu bigisha abanyeshuri nanjye mbamo bakubwira hari ibintu bitatu burya umwigishwa mwiza cyangwa uvugira Imana burya ushobora guhagararira Imana ukavuga uti stand yanjye niyi wuzuye umwuka ushobora kuvuga uti iki cyo stand yanjye niyi hari igihe unavuga utangira kuvuga ku kintu abantu bavuze hari no guceceka ibyo bintu bitatu umwigishwa mwiza arabigira ngiye kukubwira ikintu Petero yahawe sasa turaza kubibona aho ngawe imbaraga zaje zari imbaraga ziprove rero Yesu yavugaga ati mugiye guhabwa kumenya nihe muceceka nihe muvuga nihe mwerura mugatanga ubusobanuro mukavuga n'umurongo muhagazeho icyamangwa aho urukoma amashyi imbaraga za mwuka wera ziragutinyura ziguha kuvuga ngo iki sinkemera ijambo ry'Imana rihagaze riryo rishobora kuguha kuvuga ngo bariya abantu nubwo muriho mubatuka nge niho mpagaze rishobora kuguha umwuka wera guha kuvuga ngo hano twicecekere umwami Yesu ahabwa icyubahiro ibyo nizo mbaraga bari bagiye kubona ngo baba bahamya uhereye i Yerusalemu Yerusalemu ni iyihe ni ahuba guheraho aho muzaba muri aho mwicaye aho niho bizahera mwene data ndagira nkubwire imbaraga zo guhamya zitangira mu rugo iwanyu ku mugabo wawe ku mudamu wawe ku bashyitsi barayi iwanyu ku bashyitsi babasura ku bakozi banyu ku bana bawe imbaraga za mwuka wera zirahamya zitangirana no kumfata stand cyangwa kuvugira Imana cyangwa kumenya aho uceceka zitangirira i Yerusalemu ntabwo ikikubwira imbaraga z'umwuka wera hari ibintu zitihanganira uzasanga uri mu rubanza uburanira abantu ziguha guhamya ariko aba barazira iki uriya mu muzizi iki naho wabwira abantu uti mwicecekere Imana ishimwe cyane hanyuma icyakurikiye ni iki nuko babaye abahamya nyine icyo turakemeye hanyuma mwene data ndagira nkubwire ngo kumbuze gukunda izo mbaraga urazumvise icyo zikumaza wumvise kuba mu mwanya umwe wumvise umujagararo wumvise kuba mu mwanya umwe ugategereza isezerano birashoboka ko umwuka wera deja twebwe iyo dukizwa ni uduha agakiza ni udufasha aratwemeza hanyuma tukamugira nka sil imbaraga rero ni ikindi imbaraga n'ukuzura imbaraga n'ububasha izo mbaraga uko zigusukwaho ni Imana ibizi ni Imana ibizi tuzareba muri chapitre ya kabiri noneho rero icyakurikiye ni iki ndagira ngo nkubwire ikintu bariya bari abigishwa 11 bongeyeho abantu benshi bose baba abantu 120 mu cyumba cyo hejuru ndashaka kukubwira Yesu nawe ubwe yarabatijwe arangije yuzura umwuga waba urinde wo kudakora nka Yesu waba urinde wo kutagenda mu nzira abakristo b'ubu hari bamwe bavuga ngo ntabwo nzabatizwa ngo urabizi sindabitekerezaho ngo biterwa n'ukuntu noneho njya mbabwira abantu baza kubatizwa bashaka kurongorwa no kurongora mbabwire nibuze umuntu umeze gutyo nibuze umuntu umeze utyo mwene data nshuti y'Imana nanjye ngiye kukubwira stand yanjye kandi ndahamanya na mwuka wera kuko twe tutamenya abantu n'abakozi b'Imana batamenya abakristo bose uko bameze n'uko batekereza wowe uzi umuntu umeze utyo ukabona arashyashya nashaka kumubatiza kubera ko
agiye gusezerana niyo mibare akora cyangwa arawushaka kubera simbiza agiye kujya mu gihugu aratekereza ko azajya mu rusengero hanyuma akazamubaza iby'umubatizo ndakwinginga mu izina rya Yesu uwo muntu uzamubwira uti va kuri ibyo va ku bintu by'ibintu ibyo ni idini uwo mubatizo nta n'icyo uri bukumarire ntunazi n'icyo umaze ntunasobanukiye iyo biva rwose umuruhure umubwira uti nkubwire wikwirirwa ubijyamo wikwirirwa rwose wikwirirwa ubijyamo ndagushimiye kuzafatanya n'ijuru gukora bene ako kazi urakoze cyane Yesu rero reka mbasomere muri Luka gatatu 21:22 kugira ngo mpamye ko na Yesu yabatijwe nuko abantu bose babatijwe na Yesu amaze kubatizwa na Yesu ajyayo yari yambaye umubiri ajya kubatizwa yuzuza yabwiye Yohana ati reka tubikore dusohoze ibyo gukiranuka urinde wowe utagendera mu byo Yesu yagendeye Yesu arabatizwa kandi nta cyaha yagiraga abandi babatizwaga bahamya ko bihana ibyaha Yesu nta cyaha yari afite ariko arabikora 22 umwuka wera aramumanukira afite ishusho y'umubiri usa n'inuma urabizi mujye mwumva icyo bibiri bivuga ngo umubiri usa n'inuma gusa ntabwo bavuze ngo ni inuma usa n'inuma ijwi rivugira mu ijuru riti ni we mwana wanjye nkunda nkamwishimira Yesu ashimwe cyane urumva hari ikintu cyabaye ahandi ho baratubwira nawe yuzura umwuka ni mubyibaze Yesu yambitswe imbaraga nawe Yesu yagiye mu butayu arangije yambikwa imbaraga nyuma y'iminsi 40 urinde udakenera imbaraga ndagira ngo nkubwire kenera imbaraga bibiliya ntitubwira ngo Yesu yuzuye umwuka yavuze indimi ngo cyangwa yaratitiye yaracuramye yarahagaze icyo duvuga nkuko papa musoni yadusengeye wowe urinde kuduzura imbaraga saba imbaraga zize ziguhe uko zishaka saba imbaraga wowe gusa na Yesu yahawe imbaraga yambikwa imbaraga zo gutangira gukora ministere Imana ihabwa icyubahiro nukuri hari Imana igiye kuzuza abantu batangira bakorera Imana oh Yesu ndagushimira abantu bagiye guhaguruka buzuye imbaraga z'umwuka bagakora imirimo y'Imana igice cya nyuma turangirijeho ni iki ngiki na gapande kavuga ibya Yuda wahemutse rero noneho rero baza gutoranya batoranya abantu bene datu batoranije ngo mu bantu bagendanye kubera Yuda yakoze iki ndashaka kuvuga kuri Yuda ndarangije Yuda yagambaniye Yesu ariko hari ijambo nakunze cyane baravuga ngo 16 bagabo bene data ibyanditswe byari bikwiriye gusohora ibyo umwuka wera yahanuriye mu kanwa ka Dawidi yuko kuri Yuda wayoboye abafashe Yesu 17 kuko yari yarabazwe muri twe agahabwa umugabane w'uyu murimo yari yarabazwe noneho muri 20 bakavuga ngo ubusonga bwe bugabane undi barafindira baza kubona Matayo ngiye kubabwira ikintu umwami imana gufashe ntuzahabwa umugabane ngo unanirwe kuwuhagararamo ufata undi nicyo nkuramo ngo wibwire ngo gene arahamagawe avi oya nshuti igihe utubashye iby'Imana yaguhamagariye ndakubwiza ukuri hari Imana mu ijuru itazategereza ibyubamo izahundi umugabane wawe Imana itubabarire rero bakundwa nshuti z'umusaraba iki cyari gice cya mbere turarangije twiteguye kwakira imbaraga zikumanukire Uyu munsi isengesho ryanjye no kuba mu mwanya umwe. Imana igushoboze kuba mu mwanya umwe. Imana igushoboze kuba mu mwanya umwe. Mana data mu izina rya Yesu ndakwereka umuntu wese watangiye amasengesho. Nanjye ntunsige inshuti. Ndagusaba ngo tube mu mwanya umwe. Imitima yacu gutegereze. Imbaraga mwami nuzisanga ngwe zibe nyinshi zisendere. Imbaraga zawe. Imbaraga z'umwuka wawe. Izo mbaraga zidushoboze izo mbaraga zitwigisha izo mbaraga zidusobanura ibyanditswe izo mbaraga ziduha gusenga izo mbaraga mwami ziduhishurira uwuriwe izo mbaraga zikora bya bindi byose mwami wavuze muri Yohana 14:16 izo mbaraga ziduha umujyana mu mufasha mwiza mwami turazikeneye urakoze cyane kunyumva urakoze cyane kugira neza bene data
ubampere kuba mu mwanya umwe nkuko wabwiye numa ngo zigume i Yerusalemu mu mwanya umwe kugira ngo bakire ibyasezeranijwe turi mu mwanya umwe turakwiteguye muri iyi minsi yose mwami uduhe natwe umugabane wacu w'ibyo twasezeranijwe dusabye twizeye mu izina rya Yesu aho uruvuge ngo amen ibihe byiza iminsi myiza y'amasengesho mwuka wera abane nawe akwereke akwihishurire akwambika imbaraga zituruka mu ijuru mu izina rya Yesu amen.